kanyogote yihangane no muvandimwe wacu rega burya mukura no gwemetse kuri cyovu ikavangwa ni inshuti yayo naga ni inshuti yacyo sini inshuti ya pere bura ni inshuti ya Rayon Sports ariko bura kuba umufana wacu twemera ukomeye kanyogote nde twatanye gufanana 96 uko nyene sizenye 97 uyu mugabo bita kanyogote yacuzaga imyenda muri yacaguwa ku muhima niyo mpamvu jyewe namubona niyo mpamvu tunasangiye n'akantu wabibonye hanyuma Rayon Sports mugeze ku mukino wa nyuma nk'abafana umukino wa nyuma ejo bundi nagonzwe n'igare urazi igare kuri bana ryagonzwe na dipin byari bibaze ariko byose byasubiwemo uri kumva nashyizemo amasera mashya ariko tuvugana akanyogote n'umuvandimwe wacu amajyepfo nawe yihangane n'umuvandimwe wirira wirira ariko mabwiza ukuri ndashaka aperi finali huye ndashaka aperi huye nitwe pabwo turi akagugu mutaramu si ugukubeshya iyi Rayon ni mureba itabonye icyo amahoro sinongera kwisigira njya Rayon Sports jyewe nawe urashaka aperi kuri finali umva seriye kubeshya ni icyaha burya utagereranya ikipe yacyo iri hejuru abo twebwe batazavangwa yuko ngo twebwe twageze finali twashije ibibuno buno turashaka ikipe ikomeye turashaka kiyovu byo kuvuga ngo aperi ape nyine uwashije ikibuno buno cyangwa se ngo uhirire n'umuzimu ajyaga abandi ntibazi guterekera kandi baravuga ngo igikubita imbwa nini ku mashyiga n'akabwana kotara amakeya kabe waba umbeshye genda shaka umuntu usanzwe uzi kurya ndasanzwe umuntu usanzwe itondewe kanyogote ba wicaye wari umushyitsi turaguhera cyane tugeze mu rugo ugira ikibazo garuka wirira ngwino hano umbe kanyogote genda shaka umuntu usanzwe uzi igikombe ikimaze imyaka 30 itazi igikombe ubwo usamenya bagiterura gute habo yitera bagicuritse se reka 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 ngira amaze kubyishimira ndashaka icyamaho rero nanjye ngarukiye umuvandimwe burya ibikombe ntago babikopa seriye uyu muvandimwe ndamagarukiye kubeshya n'icyaha ndashaka ko duhura na aperi ize agaciro k'igikombe urumva kuko burya amahirwe nk'uko ntagareye imbeba ni ikipe y'abanyarwanda ariko kora ku gikombe aho kugira ngo Rayon Sports ihura na Kiyovu nihura na aperi izi ibikombe noneho bayikubitire finali ku gikombe cy'amahoro naragitwaye njye batwara cy'amahoro ariko nagikoze ngiyo mana dusenga irakomeye ni mana idabura guseruka ni mana yumva amasengesho yacuwe iyo mana dusenga irakomeye ndirakomeye aperi ni ikiguruba tuzakibaga dore tumaze iminsi tukigera iminsi tukigera amashoka twagishyikiriye nyir'ibigarayi unize imishito maze niyera abandi ibikoba byo kwiyokereza mutaramu mbwire rujugira ati ndamushaka nta kibazo